n'umusore twa ntakiruta imana Emmanuel uvuka mu murenge wa Macuba aha ni mu karere ka Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda aragendera ku mbago afite ugugura kumwe suku yavutse ubwo yanakoraga kazi yakoresha amaguru yombi aho yari umumotari mu mujyi wa Kigali yaje gukora impanuka ajya kwa muganga biza kurangira bamuciye ukuguru kuko basanze ngo nta bundi buryo bwatuma akomeza kuba kuri isi y'abazima nyuma yaho ariko yaje kwiyambaza umunyamategeko kugira ngo amufashe yabona impozamarira binyuze muri asiranse nk'uko yari afite ubwishingizi uyu munyamategeko yashatse azwi ku izina rya Uwizeyimana François Xavier uyu François Xavier Uwizeyimana ngo yaje kumukorera ubuhemu aho uyu mugiye yararwaye undi yahise agenda yikorera procuration no kuvuga inyandiko yemeza ko ngo agomba ko ruhabwa ayo mafaranga ubwishingizi cyangwa se impozamarira asiranse ngo icyo yaje gukora yaje gutanga miliyoni zisaga 10 z'amafaranga y'u Rwanda ariko uyu mugabo ajyana procuration ngo yanagiye kwa noteri bigaragara nkaho ari wewe wemere gufata aya mafaranga uyu munyamategeko ngo yahise agenda nka nyomberi birangiye uyu musore amaze koroherwa yahise agana asiranse ajya kubabaza impamvu nta mpozamarira abona barebye mu mashini nk'uko abisobanura ngo basanze aya mafaranga aratanzwe yafatwa n'umwavoka we bikitwa kwa kongo yari yamubwiye ngo yafate uyu yabajije ikibyemeza kirabura ababwira ko ntayo yabonye nta nibyegeze amubwira nta n'ikimenyetso na kimwe yigeze amuha byatumye bajya mu nkiko inkiko zose yaratsinze atsindiye umunyamategeko kuko yahise ashaka undi munyamategeko urega none uyu munyamategeko babari we baburana aratsindwa kugera mu rukiko rw'ubujurire kugeza amagingo ya nta na kimwe arabona iyo muganiriye usanga ari agahinda mu buryo bwinshi busobanura ubwo naramuhamagaye arambwira ati ibyo bita icyo ngicyo cy'ikarita y'amavuko kitabonetse nago twagira ute ntago byakunda kandi ari cyo nagutumye kingenze ndamubwira ni rero bakenyinye ku mirenge bakinyime ngo nta nubwo kibaho aravangozana ibyo wabonye ndabimuzanira mbimushyikirije ubwo birangira arabijyanye arambwira ngo azansubiza icyavuyemo icyaje kuvamo njyewe yarambwiye ngo byakomeje kwanga ngenza kujya hehe muri asirasi njya kugerayo ndababwira ni njyewe urubanza rwanjye nabahaye n'indishyi n'iki n'akababaro no kubaho nabi n'inzarire kunyica naho mba bari kunsohora mu nzu njye nayinje kureba aho urubanza rwanjye rugeze baravuga ati zana irangamuntu yawe tukurebere aho urubanza rwawe rugeze barandebera bavuga ati sezi ntago tubona warunganiwe n'Uwizeyimana François Xavier nu ati dore dosiye twarayirangije dore n'igihe twasohoreye sheke twaramuhaye amafaranga niba atarayakugejejeho umuhamagare umubaze impamvu atayakugejeje ariko twarayamuhaye dore yazanye ibyangombwa bimwemerera kugira ngo bamuhe amafaranga yakuye ku murenge kwa noteri ibyangombwa barabinyereka ndamuhamagara amaze kumuhamagara arambwira ngo ari mu rukiko ari kubora ngo nindeke turaza kuvugana birangira yajya mbona telefone yanjye imuhamagaye akayikupa yabona telefone yanjye imuhamagaye akayikupa birangira nitabaje inzego njya muri ribonanga y'ikibazo cyanjye hano ya Kacyiru kuri CID hari ahakurya baramuhamagara amaze kumuhamagara bamubaza aravuga ngo amafaranga yarayamaye ngo ikimenyimenyi ngo yanyubakiye inzu ngo yagize ute kandi iyo nzu njyewe nari nifitiye akabanza nk'umuntu wakoraga hariya mu murenge wa hariya wa Ndera nisanga abayobozi b'umudugudu n'impapuro zabyo ndabifite nk'uko twagiye tubiburanisha mu nkiko arava amafaranga yarayamaye inkiko zimubaza aho yayamereye n'umuntu wabo warahari bamubaza inyandiko twaragiranye ko amafaranga yayamaye arabibura urubanza ruramutsinda rumaze kumutsinda tuburanira mu rukiko rw'ibanze turazamuka tugera hano mu rukiko rwa hano i Nyamirambo hano muri teje ya Nyamirambo naho bakajya bamutegeka kunyishyura yanga kunyishyura neza akajya agenda ajurira ajyamisha imanza akajurira n'ibirego bitajuririrwa byose bakihangana bakabiburanisha agera hajurira mu rukiko rw'ikirenga hano hakujya kimihurura birangira naho bamutegetse kunyishyura n'urukiko rw'ikirenga naho twaburaniye twarahageze bamutegeka kunyishyura nk'uko mubibona hano hari impapuro zibigaragaza na perezida uko yagiye amutakambira yanga akamubwira ati ishyura umuntu sinanjye njyenyine yariye amafaranga hari uwitwa Mbanza Mihigo Kerema nawe twari turi kumwe mu bitaro i Kanombe turwaranye nawe yahaye urubanza nawe yaramuriye no mu rukiko twari turi kumwe
na Soras nawe yayiri yaragiye adekarara imodoka ye ngo bamugonze kandi yari yasinze mu Bugesera yikubita mu kinoga arabishyuza nabo twari turi mu rubanza ari ku rukiko ibyo byose rurabyirengagiza rubikuraho bavuga ko batsinzwe ariko ngiye bakomeza kumutegeka ngamo indishyi zanjye z'amafaranga nayo yatwaye baragumya babimutegeka ariko nabyubahiriza noneho bashyiraho kashimuruza ya mbere nayo birangira bayikuyeho turakomeza tuburana nawe ajurira ikirego ngo kitajya kijurirwa ni ku mumetere wanjye yambwiye nabwo rero bandikira perezida wa kuru daperi agikuyeho iyo nawe yandikira perezida wa kuru daperi amutakambira perezida wa kuru daperi nawe aramuhakana amubwira ati ntago iki kirego kijya kijurirwa mu mategeko nk'umuntu wize amategeko ntago kijya kijurirwa ahubwo ishyura iby'abandi yongera aduha izindi kashimuruza ya kabiri ari nayo umuhesha w'imyiko nahaye ngo anyishyurize ari kugenderaho ubwo birangira gutyo nabwo ntago yifuza kunyishyura ejo bundi ku itariki eshanu z'ukwezi gutambutse nibwo yampamagaye duhurira Kicukiro ngo twumvikane uko azajya anyishyura aravuga ngo muri miliyoni 16 urukiko rwategetse ko anyishyura ngo arabamayemo miliyoni 2 ngo izindi miliyoni 2 ngo ajye azishyiraho buri kwezi ndamubwirani rero muvandimwe uko urukiko rwabigutegetse basi mu kukorohereza kuko nubundi amafaranga yanjye ndumva ari nkaho ari credit ya bank waba uri kuyishyura kandi atari credit ya bank amafaranga yanjye bayaguhereye rimwe baguhashe kuragenda urayafata basi mu kukorohereza nk'uko turi abanyarwanda basi ujye ugenda ushyireho amafaranga miliyoni 3 kugira ngo no kukunaniza ndabizi nubwo wayajyanye ushobora kuba utayafite warayasize mu bikorwa aranga aravuga ngo afite miliyoni 2 ubwo turatandukana ndagenda na waragenda haciyeho iminsi ibiri arongera arampamagara arambwira ngo za ebyiri n'igice zabonetse ngo niyo ngo nimworohereze ndamubwira ni njye ubu byahindutse nasanze igihe wansiragije mu rukiko bihagije nyishyura amafaranga yanjye cyangwa niba utanyishyuye garagariza umuhesha w'inkiko imitungo ateza niyo bafatiriye unyishyura amafaranga yanjye kuko nta kuntu na wajuma miliyoni 2 nanjye nuko ubona ndi ikimuga nta kintu yamarira kandi yakagombye kunsindagiza uko nuko namwe nk'abanyamakuru nuko mubibona nta kintu nshobeye gukora nicaye gutya ndi umutwaro kuri leta ndi umutwaro ku bantu ndabwirwa nkanaburara nkuko mubibona ubwo ndamubwira ni njyewe mukukorohereza shaka igice ugishyire kuri konte ubwo ni ishaka inzara ijya inyica abe borokaho ngaho umuhesha w'inkiko ajya akomeza kwishyuze nta kuntu ndakugeza aravuga ngo wapi ntago bishoboka ariko ejo bundi natangajwe no kubona abanzaniye impapuro ngo yarongeye arandega ngo mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro n'ubu ngubu kuri 7 ejo bundi kwa gatatu tuzajya kuburana nawe yaravuze ngo nibance miliyoni 3 ngo kubera yuko ngo nahaye umwavoka ikirego ngo ari gukora ngo ibinyuranyijwe n'itegeko turavuga ati se yagukoze ibinyuranyijwe n'itegeko n'iki ko imitungo yayifatiriye amaze kuyifatira tugahura wowe ubwawe ukemera kunyishyura ugiye gutanga ikirego kivuga yuko nakunanije nagize ute aravuga ngo umuhesha w'inkiko ngo abikora ngo mu buryo binyuranyijwe n'itegeko ngo yabonye ingingo nshya ngo yajuririshije ngo imwemerera ngo kumurengera ubu rwose nanjye simbabeshye ejo bundi kuri 7 tuzajya kuburana n'impapuro zirahari z'ubutumire yuko tuzongera kujya kuburana nkibaza nese urwo rukiko ruzajya kutuburanisha imyaka 8 tuburanye urubanza agenda asirageza mu nkiko agenda ebana sinzi ukuntu banabigenza imanza bakanazitinza nubwo bajyaga bajya kuzisoma bakazisoma saa 2 z'amanywa z'ijoro bavuga ngo ugomba kurusoma ngo niyabonetse ngo araboneka nyuma ya saa sita ngo hari aho yagiye ngo kuri teri mu nama bakarusoma amatara yaka hariya rwose mu rukiko rw'ikirenga ubwo ngubwo njyewe narakomeje ndategereze imyanzuro cyakoriza wenda itashimishije cyane amafaranga barayagabanyije ureba imyaka twabyize n'indishyi ibifungo byose babikuraho urukiko rwateje ya Nyamirambo rwari rwasizeho byose babimuhanagura n'abo twaburanaga bose baratsindwa amafaranga yabo ayaregisa gutya ariko n'uyu munsi ntabwo anyurwa n'ibyo urukiko rw'ikirenga rwakoze n'ubu ngubu baracyari kuturega mu by'ukuri avuga ngo yararenganyije
njye w'ikintu nasaba njye mwankorera ubuvugizi rwose uyu mugabo sishobeye guhangana na imyaka 8 duhanganye irahagije njye ndasaba nk'abanyamakuru ngo munkorere ubuvugizi nk'uko mubibona ndashonje na nyirinza ari kunyirukana mu nzu na kuntu mbayeho narengerwaga n'akamoto natwaraga mu mujyi wa Kigali nkabaho ariko ubu murabona ubushobozi aho burangiriye mburanye urubanza imyaka 8 n'akazi ubuyobozi bwanyubakiye narakagurishije kuyahonge mbona magarama yo kuburana n'uyu mugabo rwose ngiye ndasaba yuko mwamfasha mukankora ubuvugizi ngabona ubutabera bwuzuye kuko ubutabera bwuzuye nti simbona ko mbubona ntabubona gute se ibyanjye narabibona yarabijyanye nk'uko mubibona gutya ko nandagaye muri uyu mugi wa Kigali nk'uko mubibona nyuma yo kumva iki kibazo cyo bwa tuganaga ku murongo wa telefone twaheze tuvugana n'uyu munyamategeko wa muri ya mafaranga asaga miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda bwana Wizeye Imana François Xavier yumvise ko turi abanyamakuru yahise akupa telefone wimere mire mirone neza ani twasirita nta yirusha amaboko rera kuri biteye TV umuntu atubwiye ngo nagiye kunganira birangije assurance ubwo yari solace ibaha amafaranga uretse nari narindi nyuma yaho ariko twaje kumuhamagara mu yandi masaha yagiyeyo iyi telefone niyongera kuyitaba twaje gukoresha indi nimero ariyitaba ariko nabwo arangije yumvise ko turi abanyamakuru noneho yacecetse ntiyakupa ahubwo akavuza amahoni n'ibindi ubundi aricecekera araruca ararumira netiwe neza yego kare watubwiraga ko uri bizi gato ni abanyamakuru kuri uriya muntu wagutsinze ku cyaha cy'ubuhemu utishyuye tukaza ku kibazo kimeze halo halo uyu wizeye Imana François usanzwe ari umunyamategeko uyu musore baburana avuga ko atari wa mbere kuko ngo najya no kuburana yasanze ari abandi yagiye ahemukira nkawe ni nayo mpamvu nayo yanahamwe n'icyaha cy'ubuhemu ariyo mpamvu yagomba kwishyura miliyoni zirenga 10 z'amafaranga y'u Rwanda dore ko yanakatiwe igifungo cy'umwaka usubitse nk'uko bigaragara mu myanzuro y'inkiko zitandukanye twashatse kumenya niba ari cyo ihuriro ry'abavoka mu Rwanda rikora ariko kuri telefone ntibyadukundiye gusa ikigaragara nuko aka karengane uyu musore avuga yahuye nako niba hari abanyamategeko cyangwa abunganira abandi mu mategeko barenganya abantu muri ubu buryo hakaba kandi n'inzego z'ubutabera zitakemura ibibazo uko byakabaye ushobora kwibaza u Rwanda rwaba ruva naho rwaba rwerekeza ku bijyanye n'ubutabera bikayoberana mu mujyi wa Kigali nari Serena Yirusha Mabako BTN TV.